dushimiye Imana none kuri uyu mugoroba ko yongeye gushima kutugeza muri uyu mwanya mwiza w'ikiganiro kivuga butumwa bwiza. Umuririmbyi yarari havuga ngo hari ubwo se yakuhagije amaraso, ari habaza ngo mbese imyambaro yawe irera, ese watunganijwe n'amaraso? Rero dushimiye Imana muvandi, dushimiye Imana kuri uyu mugoroba nanone ko ishimye ko tugiye kongera kuganira n'abatwumva bose ikiganiro cy'ubutumwa bwiza cyangwa se inkuru nziza. Paulo yabyise ubutumwa bwiza byandika, ariko nanjye ndemeza ko ari inkuru nziza kuko ni inkuru umuntu yumva akava mu rungabangabo, ni inkuru umuntu yumva umutima we ukaruhuka, ni ubutumwa bwiza umuntu yumva bugasubiza ikibazo umuntu aba amaranye imyaka myinshi. Dore ko umuntu aravuka akaba ku isi ariko yamara kumenya ubwenge akumva afite icyuho cyo kuba adafite Imana, yanashaka kwikompara nayo agasanga ntibihuye kuko waba ari umunyabyaha unabyibonaho. Hanyuma rero bikamushyira mu rungabangabo rwo kwibaza ukuntu azabana n'Imana mu ijuru afite ibyaha, cyane ko abazi ko mu ijuru hazabayo umuntu udafite icyaha imbere y'Imana. Ari hanyuma umuntu akibaza ukuntu yazabaho adafite icyaha, cyangwa se ukuntu umuntu yazabana n'Imana ariko anibonaho ibyaha, kumva ibyo bintu ntibishoboka. Rero umuntu akagerageza kubishakira mu nzira nyinshi, umuntu agasenga amasengesho, umuntu agatanga ibyo afite, umuntu akicisha bugufi, umuntu agakora ibyiza, ibyo yita byiza byose, ariko nanone umutima ntubashe kumwemeza ko ari mwiza imbere y'Imana. Byanze bikunze waba unashimwa n'abantu, waba nawe ubwawe nta n'ibyo uri kwibonaho, kuko dufite ibyanditswe byakozwe mu gice cya 10. Dufite umuntu witwa Korneliyo, ngo yari umuhanga, yari umuntu uzi gusenga Imana, yasengaga 3 ku munsi, ndetse we akabitoza n'abantu biwe bo mu rugo, agafasha abakene. Yari afite umutwe w'ingabo ayoboye, abantu bamuvuga neza, karitsiye atuyemo ngo bose bamuvugaga neza, mu yandi magambo yari inyangamugayo, ari Sanford. Ariko atungurwa no kubona Imana imwohereje marayika wayo, aramubwira ati genda umbwirire Korneliyo atumira umugabo witwa Petero, ngo niwe wamubwira ibyamukizanya nabi bo mu rugo. Ariko Korneliyo yibaza icyo atakoze kiramuyobera. Aravuga ati ko nsenga 3, ko nicisha bugufi, ko mfasha abantu, ko ndi umugwaneza, ko nkora byose, ni iki Petero aza kumbwira? Rero ngo bategereje Petero, bamutegerejanyije amatsiko menshi cyane, harimo kwibaza ati Petero tubwira iki kindi tutazi ko twumva byose twabikemuye. Ahari ku uyu mugoroba waba warakoze ibishoboka byose, ariko nyamara hari icyo usigaje, ukeneye kumenya ubutumwa bwiza ukabwizera, kugira ngo ube mwisi utunze umutima utakurega icyaha imbere y'Imana. Kuko nubwo Korneliyo yari ameze atyo, ngo n'ubundi Petero ahageze, Petero ngo yababwiye ibintu bike ndabikunda cyane. Basi Petero yasanze bamutegereje ari benshi, kuko ngo yari yatumiye n'abaturanyi, bamutegereza bumva bafite amatsiko menshi yo kumva ibyo Petero yagiye kuvuga. Petero rero arababwira ati ntimutekereze ko ari ibintu bikomeye cyangwa se bidasanzwe, ati ni ibintu muhora muvuga. Nkunda amagambo muri yavuga ngo ijambo rirakwegeye ndetse ngo rero no mu kanwa kawe ndetse ngo urivuga buri munsi, ariko iryo jambo ngo nta rindi ni ryo kwizera Kristo Yesu. Petero rero ngo yarababwiye tarigaga, ati nta kindi Imana ntumye kubabwira, ati nuko ti wa undi Kristo Yesu bishe bakamubamba, ati iyo umuntu amwizeye ababarirwa ibyaha bye byose mu izina rye. Amen. Ni mu bisoma haranditse ngo abantu bo kwa Korneliyo buzura umwuka we. Amen. Urumva nicyo umuntu ajya amara igihe kinini atazi. Ntabwo umuntu abazi ko Kristo Yesu urya wapfuye abambwe ku musaraba ziri ibyaha by'abantu. Iyo umuntu amwizeye, niko Petero yavuze kwa Korneliyo, ababarirwa ibyaha bye byose, ntabwo ari bike, ababarirwa ibyaha bye byose, ariko ngo mu izina rye. Nibyo. Rero Imana ihimbazwe. Dushimiye abari kutwumva mwese, inshuti z'ikiganiro. Turabizi mwadukurikiye muri benshi, dufite abantu batubwira ko mudukurikira muri benshi kandi mudukunda, natwe turabakunda cyane. Mwese rero twabasaba ngo mugumishe urushinge kunyakira amajwi zanyu, tugumye tubane mu kiganiro, ariko nabwo tutibagiwe n'abantu bizeye ubutumwa bwiza. Abantu bizeye ubutumwa bwiza muri kutwumva mwese, muri kunyakira amajwi zanyu, namwe turabasuje mu izina rya Yesu.
komeze mugubwe neza. Nkunda kuvuga ngo ubwo twatsindishijwe n'ubuntu kubwo kwizera dufite amahoro ku Mana. Amen. Aho muri mwese abantu mufite amahoro ku Mana, abantu mubanye n'Imana amahoro, abantu muri mwisi muhamanya na Dawidi kujya yanditse ngo haherwa umuntu witeka atabaraho icyaha. Mwese ndabasuje mu izina rya Yesu. Amen, amen. Rero tugiye kubana mu kiganiro ku mazina turamenyeranye, ariko hari wabanyumvise bwa mbere. Nitwa Nahimana Patrice. Tugiye kubana mu iki kiganiro, ariko sindi njyenyine, ndi kumwe n'umuvandimwe tugiye gufatikana kukibagezaho. Nibyo, nanjye nshimiye Imana cyane ko iduciye inzira kandi kaduha ubu buryo bwo kugera muri studio za Radio Country FM kugira ngo tugezeho abantu icyo umwami yatugishyize ku mutima. Yego. Tubwira abantu ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana, bubwira abantu kuntu ijuru Imana ritangiye ubuntu muri Kristo Yesu. Yego. Amazina rero ni Musabyimana Joseph Mugisha, ndi umukiranutsi mbikesha Yesu Kristo, umurimo yankoreye ku musaraba. Yego rwose. Narawizeye mu mutima wanjye numva ndaruhutse, ndi naha mu isi ariko nzi neza ko igihe nzayiviramo nzaba nerekeje iwacu mu ijuru. Imana ikomeze guhabwa icyubahiro. Tuba tunayishimiye ku bwa byose, tunayishimiye no ku bw'igihugu muri rusange cyacu cy'u Rwanda, n'abanyarwanda n'abanyarwandakazi n'ubuyobozi bwacu, byose niyo tubikesha. Yego. Tuyishimira no ku bw'isi no ku bw'imvura ndetse n'izuba. Niyo yahanze byose, kandi ijambo ry'Imana ritubwira ko mu bibaho byose dukwiriye guhora dushimira Imana. Yego. Imana rero ihabwa icyubahiro. Yego mufandi. Ntekereza ko burya byose bigirwa ukuri n'ijambo ry'Imana. Twatangira rero tuganira n'abatwumva amagambo aboneka hano mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohani. Turasoma ibice byaho 8. Turahera nko ku murongo waho wa mbere, dusoreze ku murongo waho wa 11. Yego. Umutwe w'amagambo uragira uti umugore wafashwe asambana. Yego rwose. Umurongo wa mbere uragira uti Yesu ajya ku musozi wa Elayon, azinduka mu museke, yongera kujya mu rusengero. Abantu bose baza aho aricara arabigisha. Yego. Abanditsi n'abafarisayo bamuzanira umugore bafashe asambana, bamuta hagati. Baramubwira bati, mwigisha, uyu mugore bamufashe asambana. Yego. Kandi Mose mu mategeko yadutegetse kwicisha amabuye abakoze batyo. None wowe urabivuga ngo iki? Ibyo babivugiye kumugerageza ngo babone uburyo bamurega. Ariko Yesu arunama yandikisha urutoki hasi. Bakomeje kumubaza, arunamuka arababwira ati, muri mwe udafite icyaha abe ari we ubanza kumutera ibuye. Yego. Yongera kunama yandika hasi. Nabo ngo babibone batyo, ibyaha byabo birabarega. Basohoka urusorongo, uhereye ku basaza ukageza ku uworoheje hasi, kuworoheje kuheruka. Hasigara Yesu wenyine na wa mugore wari uhagaze hagati. Yesu arunamuka aramubaza ati, wa mugore we, ba bandi bakuregaga barihe? Nawe bakuregaga barihe? Ntawaguciriyeho iteka. Umurongo wa 11 ati, uwo mugore agiye kubwira Yesu ati, ntawe databuja. Yesu aramubwira ati, nanjye singuciriyeho iteka, genda ntukongere gukora icyaha. Amen. Imana ishimwe. Tukadukoresha n'indi Bibiliya
ikindi kinyarwanda dukoresha bibiri ijambo ry'Imana muvandimwe yarabasomeye muri Bibiliya yera ariko n'ababa badukurikiye ufite Bibiliya ye hafi twagendana kugira ngo iyo tutangiye gusobanura ibyo twasomye nabwo iyo twagendanye n'umuntu uri gusoma bibasha no kumufasha. Twasomye mu Ivanjiri ya Yohana igice cy'8 duhera ku murongo wa mbere tugeza kuri 11. Ku murongo wa mbere haranditse ngo Yezu ajya ku musozi w'iminzenze, umuseke ukebye agaruka mu ngoro y'Imana, abantu bose baramusanga maze aricara atangira kubigisha. Abigisha amategeko n'abafarisayi bamuzanira umugore wafashwe asambana, bamuhagarika hagati yabo, baramubwira bati mwigisha, uyu mugore yafashwe asambana. Mu mategeko ya Musa yanditse yadutegetse kwicisha amabuye umusambanyi, mbese wowe urabivugaho iki? Ibyo babivugiraga kumutegera mu byo avuga ngo babone ibyo bamurega. Ariko Yezu ariyunamira atangira kwandikisha urutoki hasi. Abonye bamurembeje, abonye bakomeje kumuhata ibibazo, abonye bakomeje kumuhata ibibazo, Yezu arunamuka arababwira ati udafite icyaha muri mwe abe ari we umubanza kumutera ibuye. Nuko arongera arunama akomeza kwiyandikira hasi. Nabo babyumvise batyo bagenda umwe umwe uhereye ku bakuze, basiga Yezu wenyine na wa mugore akiri aho yarari. Yezu arunamuka aramubaza ati mugore, babandi barihe? Ese nta numwe uguciriyeho iteka? Nawe aramusubiza ati ntawe mwigisha. Nuko Yezu aramubwira ati nanjye nta teka nguciriyeho, genda uhereye ubu ntuzongere gukora icyaha. Imana ishimwe. Ego rwose. Imana ishimwe ku bw'aya magambo arimo byinshi tugiye kuganiriza abantu mu mwanya dufite abadukurikira. Ntekereza ko tunagerageza kuyavugaho muri makeya, tuvugaho amwe y'ingenzi mu yo dushaka kugeza ku batwumva, nubwo ijambo ry'Imana ryose ari ingenzi. Ariko aya magambo ni amagambo avuga ku bantu batatu. Aravuga kuri Yesu, akavuga no ku bafarisayo n'abigisha amategeko, birumvikana. Ariko akavuga no ku mugore wafashwe asambana ariko agashyirwa Yesu. Ariko turashaka kubwira abantu ko kugera kuri Kristo Yesu bisobanuye kudacirwaho iteka ubundi. Yego rwose. Nubwo aho turi buhagere. Ariko iyi nkuru nziza dusomye biragaragaza ko Yesu Kristo n'ubundi yigishaga abantu nk'uko yari abimenyereye. Urabona ko hano ni ku musozi wa Elayono yarari atangiye kwigisha abantu. Rero abafarisayo n'abigisha amategeko bamuzanira umugore wafashwe asambana. Mu mategeko rero hari amategeko yatanzwe na Musa, nubwo amategeko ataturutse kuri Musa nyine birumvikana. Imana yayahaye Musa, yayagejeje kuri marayika, marayika nawe yaha Musa, Musa nawe yahereza Abisiraheli. Ariko mu mategeko hari amategeko wicaga ntibisabe ko hatangwa impongano. Bikaba ngombwa ko wakwica iryo tegeko nawe ugapfa utewe amabuye. Mu mategeko rero wicaga bikaba ngombwa ko uterwa amabuye ugapfa ugakurwa mu bantu. Hari harimwo n'iri tegeko uyu mugore yari yishe ryo gufatwa yasambanye. Afatwa rero asambana, nuko bamuzanira Yesu nkuko twasomye. Ariko mu kumushyitsa kuri Yesu Kristo ngo bamubajije amagambo basa nk'abamugerageza kugira ngo bamutegere mu byo avuga. Ntekereza ko bari bamuteze
kugira ngo barebe ko Yesu yaba ashyigikiye ko umuntu yakora ibyaha. Ari nk'ukuntu tuba turi kwigisha ubutumwa bwiza tubwira abantu ukuntu ijuru twariherewe ubuntu, ukuntu twababariwe ibyaha ku buntu, ukuntu amaraso ya Kristo Yesu yamenetse muri yo tukabarirwa ibyaha tugakurwaho urubanza rw'iteka. Abantu bagahita bazana nk'ijambo rivuga ngo ubwo se noneho muravuze ngo twikorere ibyaha kugira ngo ubuntu busage. Noneho rero urumva ko bamugejeje kuri Yesu Kristo ariko basa nk'abashaka kumutegera mu byo avuga. Mu kumumugezaho rero bari bati mwigisha, mu mategeko ya Mose byanditswemo ko uwafashwa asambana akwiriye guterwa amabuye, kandi kuko niko byari byanditse. Ukurikije icyo amategeko yavugaga, uko abafarisayo bari babwiye Yesu kwari ko byari bimeze nyine. Nta na kimwe rwose bari bibeshyeho mu byo amategeko yavugaga. Noneho rero ariko hari ikintu kimwe bibeshyeho. Nubwo bari bazaniye Yesu uyu mugore wafashwe asambana, hari ukuntu abanyarwanda baciye umugani ngo uwafashwe burya niwe gisambo. Ariko ubundi biragaragara ko bari bazi ko uyu mugore ari nk'abo munyabyaha, ahari bo atari abanyabyaha, ari abantu beza ariko bafashe umuntu mubi ndetse ukwiriye no gucirwaho iteka. Wenda kugira ngo muvandimwe nawe ukomeze, ndeka mvuge ngo bamumugejejeho Yesu ntiyagize ikindi abasubiza. Bamubwira ibigendanye n'uko amategeko avuga ibintu, ariko Yesu ariyunamira yiyandikira hasi, ariko ngo bakomeza kumuhata bamubaza iby'uwo mugore, ariko yivugira ijambo riko yanditse ati udafite icyaha muri mwe aba ari we ubanza kumutera ibuye. Ijambo ryavuze ngo ibyaha bibacumita mu mitima, batangira gusohoka urusorongo. Byahereye ku basore kugeza ku basaza, kuko buriya yari yazanywe n'abantu b'ingeri zose. Hari harimo abato ariko harimo n'abakuru. Bamufashe bamushagaye, batugomba gupfa, ugomba guterwa amabuye nk'uko amategeko ya Mose abivuga. Ego rwose. Urumva muvandimwe? Yego. Iyo dusomye gutya ibyanditswe haba harimo ibintu byinshi. Haba harimo ibintu byinshi, ariko ibyo bintu byose bivuga Kristo Yesu. Bigenda bivuga Kristo ariko binavuga n'imbabazi yatugiriye none. Iyo rero umuntu asomye ibyanditswe ntiyumve we nk'umunyabyaha, ariko ngo numve imbabazi Imana yamugiriye ikamugira intungane ku rwego rw'uko adashobora gucirwaho iteka, ntabwo nanone umuntu aba yasomye. Nari mvuze ntihari nk'ibintu byinshi. Urumva Yesu we yari yamaze kuba ari mu ngoro, aterura amagambo ariho yigisha abantu ari benshi, ariko kubera ukuntu Kristo yigishaga, ubundi cyatumye abafarisayo n'abigisha amategeko bafata uyu muntu bakamuzana. Ntekereza ko atari ubwa mbere bari bamufashe, kuko ubundi amategeko ya Mose yavugaga ko umuntu wafashwe nyine asambana yicishwa amabuye. Urumva icyo bari baragisomye, bari bakizi neza, kandi icyo ni ukuri kuko amategeko nayo ntiyavaho n'agace k'inyuguti, niko ibyanditswe bivuga. Noneho Yesu Kristo rero kubera ko we ubundi yazanywe mu isi no kuza gukiza no gushaka icyazimiye, cyamuzanye kwari ukuza kubabarira umuntu ibyaha, kwari ukuza nk'uko kurya Yohana yavuze ngo ntama w'Imana ukuraho ibyaha. Mu yandi magambo nk'uko Yesaya yamuvuze akavuga ngo yashenjaguye gukiranirwa kwacu, ngo igihano kiduhesha amahoro cyabaye kuri we. Misiyo yazanye Kristo Yesu mu isi kwari ukuza gukiza umuntu. Noneho niyo mpamvu yagiye agirana n'ikibazo n'abantu, ngira ngo abadukurikiye barabyumva, igihe abwira Zakayo ngo none ndarari wawe. Abantu baravuze bati ntago bishoboka, tinigute agiye gucumbika ku munyabyaha. Nyamara Kristo wakavuga ngo ahabwe nge nibo banzanye. Yego. Icyanzanye mu isi kwari ukuza gushaka no gukiza uwo muntu wazimiye. Rero mu kwigisha kwe we yagendaga abwira abantu ko kwizera bingana kubabarirwa ibyaha. Iyo umuntu yizeye Kristo ababarirwa ibyaha. Ndibutsa gataba dukurikiye rimwe ni Kristo yera mu iteraniro ahantu mu nzu, abantu bafata ikirema bakizana mu ngobyi, ndetse ngo baranasakambura bagicisha hejuru, bakimanuriraho Kristo ari kugira ngo agikize ubwo burema. Ariko we ahita avuga ngo ibyaha byawe urabiba, kuko we deja niyo misiyo yamuzanye. N'ubundi abafarisayo n'abigisha amategeko nk'aba dusomye hano, kuko n'ubundi nibo bazanye uyu muntu. Ariko bituma numva nanone abafarisayo n'abigisha amategeko ntacyo bageza ku muntu.
niyo mpamvu ngo urya bari bakubise bamuhondaguye ngo yabaye intere tamwanya bari ngo dusome ibintu byinshi ngo umukoresha w'ikoro yarahacaga akigendera, umufarisayo yahaca akigendera, nuvuga ngo umwigisha amategeko yahaca akigendera. Urumva icyabo nose bari bamufashije iki? Baramufashe asambana, icyo ni kimwe. Kandi ngo nibo ngo bamwigisha barangije bamushyira Yesu bashaka ngo nawe abafashe gutera uwo muntu amabuye. Nuko batari bazi misiyo nyirizina y'cyazanye Yesu Kristo. Ntabwo abafarisayo n'abigisha amategeko bamenye misiyo yazanye Yesu mwisi. Niyo mpamvu bafashe uyu mugore, ese kuki bumvaga kumwica ari byo byiza? Kandi noneho iki nuvuga ngo ibiramambo ikiza kirimo rero. Uyu muntu w'umufarisayo tuba dufite umwanya muto twagasobanuye ku mufarisayo ari mu ntoki, tukanasobanura umwigisha amategeko nawe ari mu ntoki. Ari muvandi ntekereza ko mu minota itari myinshi sobanura umufarisayo n'umwigisha amategeko ubisobanuriho gato kugira ngo abadukurikiye bumve abantu bajyanye uyu muntu, kuko niko twasomye. Yego abafarisayo n'abigisha amategeko ngo bamuzanira. Reka iyo tuvuze abigisha amategeko ubwa mbere nuko nyine nabo bari mu bantu bigishaga abandi kubahiriza amategeko. Icyo ni cyambere. Abigisha amategeko nuko bari bazi itegeko uhera kurya mbere kusa kurya nyuma, bakamenya kuyavuga ariko bakamenya no kuyandika ku makanzu. Icyo ni cyambere. Kubigisha amategeko nyine bari abarimu bigisha abandi amategeko kuyubahiriza icyo avuga, ariko nyirizina navuga muri makeya abigisha amategeko nicyo bari bashinzwe. Ariko nanone kandi abafarisayo nabo, abafarisayo urebye icyo biri bavugaho, ivuga abafarisayo nk'abantu beza mu ngeso. Iyo birebye neza, reka mbisome hano mu mwanya mutoya muri Luka ibice byaho ngira ngo ni ibice 18 ibice 18 ku murongo wawo w'icyenda hari umutwe w'amagambo uvuga ngo uyu umugani w'umufarisayo n'umukoresha w'ikoro. Harango uyu mugani yawuciriye abiringiye ubwabo ko bakiranuka bagahinyura abandi bose. Ati abantu babiri bazamutse bajya mu rusengero gusenga, umwe yari umufarisayo undi ari umukoresha w'ikoro. Ndashaka kuvuga ku mufarisayo 11 bari abantu ki. Umufarisayo arahagarara asengera mu mutima we ati Mana ndagushimiye yuko ntameze nk'abandi b'abanyazi n'abakiranirwa n'abasambanyi. Ako kantu abantu bakumva. Mana ndagushimiye ko ntameze nk'abandi. Kugira ngo abantu badufashe kumva umufarisayo ari mu ntoki. We atangiye isengesho rye ashima Imana ko atameze nk'abandi bantu. Yego rwose. Icyo twashaka kuvuga, wenda ayo magambo nayo naryoshye n'amaremare, icyo twashaka kuvuga ni timu y'abantu bazanye uyu mugore wafashwe asambana. Yego. Yafashwe n'abafarisayo n'abigisha amategeko. Abafarisayo ubundi tubihinnye, abafarisayo n'abantu beza cyane. Abafarisayo n'abantu b'inyangamugayo mu bantu. Umufarisayo ni umuntu washakaho icyaha inyuma ukakibura. Umufarisayo ni umuntu byambara no ku myenda akavuga buhoro kugira ngo adakora icyaha, akitwararika wabura icyo umushinja. Bagonda n'ijosi ngo ari ukuntu bihindura nk'abantu bicishije bugufi cyane. Niko bari bameze. Nibo bita umufarisayo. Umwigisha amategeko ni umuntu noneho wigisha abandi ibyo kubahiriza amategeko ndetse no kuyitondera. Abo ni ba Gamaliyeli. Yego. Na ba Pawulo barabigisha bayo cyane rwose. Ukurikije icyo Bibiliya bavugaho ubona ko bari barayize bakanagerageza kwigisha n'abandi. Yego, ariko Pawulo mbere atarakizwa. Abo rero nibo bagiranaga ikibazo na Yesu. Yesu akiri hano mu isi ku buryo bugaragara, nibo bagiranaga ikibazo na Yesu. Wenda bashaka kubireba baze gusoma mu Matayo igice cya 23 bagisome cyose kigenda kivuga ukuntu bagiranaga ikibazo na Yesu. Yesu rimwe yarabwiraga ngo muzabona ishyano mwene ryaryamwe kubera ko mwoza inyuma y'igikombe kandi imbere ari umunuko. Ni nacyo bagaragarije uyu mugore, ni nacyo Yesu burya yabafatishije ko inyuma
inyuma koko ntibari basambanye, yego inyuma koko ntacyo wagombaga kubarebaho ngo ukibone, ariko ku mpamvu z'uko Yesu azi ikibazo umuntu yahuye nacyo, yego ariko kandi ni nacyo cyagonze abafarisayo n'abigisha amategeko, ni ukutimenya ubwabo abo bari bo, yego ku kigendanye n'ubunyacyaha. aho kantu unakavugeho gakeya, kuko birumvikana ko bafashe umunyabyaha ndetse baramushushubikanyije bamushyiriye Yesu, ariko wumva uko bagiye bameze, bagiye bigize beza, ndetse reka banagirane na Yesu ikibazo, nuko mu byo Yesu yageragezaga kubabwira atababwiraga ko kujya mu ijuru cyangwa kubona ubugingo binyura mu kubahiriza amategeko. icyo kintu waruvuze nuko umwanya turawukoresha nyine uko umeze. hariya warusomye muri Luka, uriya mu farisayo witatse, yego nuko utabisomye wenda ngo birangire, yavuze ko hari n'ukuntu asenga 3 ku munsi, avuga uburyo atanga icyacu n'uburyo afasha abakene n'ibindi. yego uwo ni umufarisayo, Yego. umukoresha w'ikoro wasenze aravuga ngo mana ngenda umunyabizaha ku buryo ntabasha guhangara kureba mu maso yawe. yego abadukurikiye baze kubyisomera, nta mwanya dufite uhagije. Yesu yaravuze ngo uwo mukoresha w'ikoro niwe watsindishijwe ataha ari intungane. amen. Umufarisayo agumya gutaha ari umunyabyaha, nyamara ariwe wa presence ko ari mwiza. yego aba bantu bafashe uyu mugore asambana, aba bafarisayo n'abigisha amategeko nibo bamuzanye imbere za Yesu, ba bantu beza mu bantu. yego noneho bafasha umuntu asambana, basonye mu mategeko ya Mose ko umuntu wafashwa asambana yicishwa amabuye. hamwe no gushaka kugerageza Yesu, Yesu we yaraje akajya atanga agakiza ku buntu. yego Yesu yaraje akajya ababarira abantu ku buntu. yego Yesu yaraje akajya abwira abantu ngo ibyaha byawe urabibabariwe. yego Yesu yaziye kugira ngo ahe abantu agakiza nk'impano. yego nta mwanya twabisoma mu nzandiko nyinshi. yego noneho abafarisayo n'abigisha amategeko bakagirana nawe ikibazo, ati kuki watabwira abantu kubahiriza amategeko akagumya ababwira ko ibyaha byabo babibabariwe? aha, ese ababarira ibyaha ubundi hari ukuntu banamucinjaga ngo ni gute uvuga ko wabarira ibyaha, ko uri Imana se, ko Imana ari ibabarira ibyaha? bivuze ko ntibari bazi Yesu. yego yego ntabwo baba bazi Yesu, bo bafashe amategeko ya Mose barayagumana. nyamara dusobanura kenshi kwizi mikoro ko Imana ntiyatanze amategeko kugira ngo abantu bayubahirize babone ijuru, ahubwo amategeko yatangiwe kugira ngo ibyaha bigwire. Abaroma igice cya 5 ngo ibyaha byahoze mu isi nta muntu biri kubarwaho amategeko ataratanga. Yego. nyamara ngo amategeko abereyeho kumenyekanisha icyaha, yego ngo kuko ntiwari kumenya ko kwifuza ari icyaha iyo hataba itegeko ribikubwira. yego Abafarisayo rero icyo bari bazi ni amategeko. bafashe umuntu asambana basanga bamushyira Yesu Kristo, barangije baramubwira tumve rero amategeko ya Mose, bamera nkaho bari kwibutsa Yesu ibyanditswe mu mategeko ya Mose. baramubwira ati rero amategeko ya Mose atubwira ko wafashwa asambana yicishwa amabuye. bashakaga iki rero? Dore igisubizo abafarisayo n'abigisha amategeko bashakaga kumva kuri Yesu. bashakaga ko Yesu ababwira ngo tuyamutere, na Yesu akabafasha bakica uwo mubyeyi. aha, ubwo se akaba kibaye umukiza? kuki atari ko byagenze rero? ni naho hahisha ubutumwa bwiza yego nyine. yego kuki imbere za Yesu none se Yesu yarayobewe ko mu mategeko ya Mose byanditse? tinda ahantu gatoya. kuki imbere za Yesu? kuki imbere za Yesu uyu mugore ubundi ukurikije amategeko yarakwiriye guterwa amabuye? kuko niko ibyanditswe bivuga. ikindi, yego kuko ukurikije amategeko nibyo koko umuntu yari uwo kurimbuka. yego rwose. sibyo? ukurikije amategeko nta muntu n'uyu n'umwe utakabaye aciriweho iteka mu mategeko. aha, reka duhite tubikurikirana nk'uko tunabisomye hano. yego kuki Imana ishimirwe Yesu? kuri izi mikoro tuzagumya kuvuga ko Yesu ari umucunguzi. amen. tuzagumya kuvuga ko icyamuzanye mu isi ari ukuza kwishyiraho ibyaha byacu kugira ngo atwigurane. yego kubera iki Yesu ababwira ngo ngaho rero? ntago Yesu yigeze ababwira ngo ibyo byanditswe mu mategeko sibyo, oya. ahubwo yarababwiye ngo ngaho udafite icyaha muri mwe naba ari umutera ibuye. turashaka ngo dusobanure kuri icyo kintu. kuki ba bantu beza babigisha amategeko, kuki ba bafarisayo,
kuki habuzemo udafite icyaha ngo rimuteye? abigisha amategeko abayize bakanayigisha n'abandi, Yego. bakaba intoranywa barangiza bakayigisha n'abandi, habura n'umwe. abadukurikiye batwumve neza, kuki abantu bazanye umuntu bafasha asambana bakaza kubwira Yesu ngo abafashe bamutere amabuye? Kubera iki imbere za Yesu uwo muntu atatewe amabuye? Ese kubera iki abantu bamuzanye bose bahindutse abanyabyaha imbere za Yesu? Nakunze ukuntu ngo basohotse urusorongo. uko habuze n'umwe usigara imbere za Yesu adafite icyaha. Nibyo Aragaga abantu twakoze ibyaha ntitwashyikira ubwiza bw'Imana. Igicumuro cy'umuntu umwe ari wa Adamu cyatumye abantu bose bahinduka abanyabyaha. Wireba uwujya ureba. Aho ni naho bagendeye rero. Aho ni naho bagendeye gusa batari bazi. Igicumuro cy'umwe cyateye abantu bose gucirwaho iteka baba abanyabyaha. Bo baje barebera mu itegeko rimwe, nyamara Yesu wazi ko umunyabyaha yaba umuntu yabaye umunyabyaha akivuka. Yego rwose. Kandi ikindi kintu cyiza, aba bantu bazanye uyu mubyeyi. Yego. Reka mvuge ngo uyu mubyeyi kuri uyu munsi agira umunsi mwiza, bamuzana imbere z'uwaje kumucungura. Aba bantu, aba bafarisayo n'abigisha amategeko basubirayo bayobewe umucunguzi. Birangira uwo mubyeyi bazanye bazi ngo agiye gupfa, ataha ari udaciriweho iteka. Amen. Ataha ari ubabariwe ibyaha bye. Amen. Nyamara babatahiraho kuko ntibamenye nyamara ko icyamuzanye mu isi ari ukuza gukuraho ibyaha. Amen. Kuza kwishyiraho ibyaha by'abantu. None wowe uramuzanira umuntu ngo wamufatanye icyaha kandi ariyo misiyo yamuzanye. Wayobewe misiyo yazanye Kristo Yesu. Nshimye ukuntu Yesu ngo yabajije ngo uyu mubyeyi arabaza ati harya ba bantu bari bakuzanye ngo tukwice bari he? Ubundi se ubundi nyine usibye Yesu twagize, sibyo? Ari nawe turi kubwira abantu. Yego rwose. Ngo bamwizere bamenye umurimo yabakoreye. Ubundi hari ikindi kintu twari gusigara duhagaze imbere yacyo. Urumva ari umugore bafashe asambana, ari abantu bazi ko ari beza bamuzanye, kuko urumva bamuzanye bo bumva nta kibazo. Aragaga ushobora kuba ujya wikomeza wumva nta kibazo ufite ngo kubera ko usenga, kubera ko wibombarika, kubera ngo kuko uri binini, ukumva ngo ntiwabirusha umufarisayo. Oya nawe yaragiye. Ntiwabirusha umwigisha amategeko. Kuki Yesu avanga udafite icyaha nari mutere? Kuki bagiye? Kuki batasigaye bavuze ati se twebwe dushoboye kwigisha abandi amategeko? Kuki abafarisayo bagaragaraga nk'abantu beza bari bamuzanye? Kuki nabi ibyaha byabatsinze? Kuki batasigaye bahagaze batiriko twebwe dufite ikindi twavuga? Kuki nabo bumvishe bafite ibyaha ahubwo bagahita bahunga? Nuko abantu bajya batubwira ariko ngo kujya mu ijuru ngo ntirikorerwa, ngo bisaba ngo kwizera gusa Yesu ngo umurimo yakoze. Oya, atari Yesu gusa wenyine, aba bafarisayo nabo bari gusigara. Nta rindi zina twahawe mu isi ndetse no mu ijuru ryo gukirizwamo keretse izina rya Yesu. Na Yohana bamumweretse hari habuze n'umwe wacungura umuntu. Arabwirwa ngo humura, intare yo mu muryango wa Yuda iranesheje. Niwe wenyine wabashije kwenda icyo gitabo, afata ibyo bimenyetso bigifatanije. Nta wundi muntu wari uhari wo kuducungura. Amen. Ntawe. Niyo mpamvu uyu mugore Yesu yaramubaje ati ba bantu baguciraga iteka bari he? Ntabo. Yesu amubwira ati ubwo ntawe uri guciriyeho rero nanjye Imana ishimwe ntago Kristo nawe yari gucira. Amen. Ati genda nanjye ntateka nguciriyeho. Tinda kuri ako kantu. Kuki Kristo Yesu adaciriyeho uyu muntu iteka kandi yari afite ibyagombaga gutuma acirwaho iteka? Na ako kantu kavugeho ndakavugaho mu byiciro bibiri. Yego. Aka kantu urakoze muvandi. Ngiye kukavugaho mu byiciro bibiri. Yego. Kuko kuba twariziye Kristo tukaba dufite ubugingo buhoraho, tukaba turi mu isi Imana itatubaraho icyaha, ntawe tubijyaho inama, nta nubwo nshaka ko hari ubyemera kuko ni njye Imana yabihishuriye inama no kubyizera no kubyemera. Umutima wanjye uhamanya n'uw'Imana ko ndi umwana w'Imana bidasubirwaho. Ntago Yesu rimwe abantu banze kumwemera bari kumuhakana ari benshi, abahita ababwira ibyanditswe biri mu mategeko. Arabwira ati ati ntimuzi ko no mu mategeko yanyu iyo ikintu gihamijwe n'abagabo babiri kiba ari ukuri ngo cyangwa batatu? Yego. Bari banze kumwemera bose bamwanze. Arabwira ati rero nubwo mutari kwemera ko naje mvuye mu ijuru, ari Kristo uri kubabwira.
abantu baramubwira ati ikintu iyo gihamijwe n'abagabo babiri kiba ari ukuri. Yego. Arangije arababwira ati natwe abagabo babiri turahari. Aravuga ati nge ndihamya ari Kristo bivuga atariko na data wantumye nawe arampamya ati babiri ubwo turuzuye. Reka mvuge nti nanjye rero bidasabye kubizamo umutima wanjye unyemeza ko ndi umwana w'Imana, n'Imana yansizemo n'Imana ikabyemeza. Yewe Imana iranavuga ngo ninde uzakurega. Yego. Yakaba yari Imana niyo yantangiye Kristo. Yakaba yari Kristo nawe niwe wancunga. Niwe wavuze ati singucireho iteka nanjye. Rero ndashaka kuvuga kuri aka kantu ko kuba Kristo yaravuze ati nanjye ntateka nguciriye. Harimo ibintu bibiri. Wowe wakabaye ucira umuntu w'iteka wowe. Abantu mucira hiteka ho abandi. Yego. Yesu yaravuze ngo barya baguciraga hiteka bari. Imbere za Yesu mwese muburizwamo. Yego. Yego. Imbere za Yesu. Yego. Wowe ucira abantu hiteka uburizwamo. Yego. Kuko yaravuze ati bari hiti ntabo. Yego. Abo ntajye baguciriyeho ati yego. Yesu ati nanjye ntaryo ngucira. Amen. Urumva Kristo Yesu we impamvu udacirwa hiteka uri imbere za Yesu. Amen. Nuko icyamuzanye mu isi kwari ukugira ngo wowe acirwe hiteka wari bucirweho. Amen. Ajye mu kimbo cyawe. Amen. Nyamara Imana ihimbazwe byarangiye ahubwo ibi byaha uyu mugore yari afite bigiye kuri Kristo abari nawe ujya no kubihanirwa. Amen. Niyo mpamvu yamubwiye ati gendera ntateka nguciriyeho. Amen. Yohana Evangelii igice cya 16 hari nk'amagambo nkunda muvandi buriya. Hari igihe ndeba nk'ibyanditswe Imana yagiye yandikisha. Iyo umuntu hakana ko ijuru atari ubuntu, iyo umuntu avuga ko Kristo ataje gukuraho ibyaha by'abantu, sinzi byabasoma mu byanditswe. Hano so wakana se ko ijuru atari ubuntu, hano uyu mugore yakoze iki? Sinzi cyabasoma mu byanditswe. Byonyine na Yohana igice cya 3 umurongo wa 16 kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Yewe ngo umuntu wizera Kristo wese ntateka azacirwaho. Ntateka acirwaho. Niyo mpamvu n'uyu mugore nawe ntateka yaciriweho. Uyu mugore Imana imushimirwe yagize umunsi mwiza. Bamuzana imbere za Yesu. Birangira uwo mugore atashye amahoro, atashye ntateka aciriwe. Imana ihimbazwe cyane. Imana ihimbazwe cyane ko tumugezeho twarabo gucirwaho iteka ariko tumugezeho Kristo Yesu dusobanukirwa urukundo rwe. Sobanukirwa urukundo rw'Imana n'imbabazi yatugiriye. Reka tuvuge ngo wowe uduteza amatwi kuri uyu mwanya kandi kuri uyu mugoroba, reka tukubwire ko icyagombaga gutuma ucirwaho iteka n'ibyaha. Umucunguzi witwa Yesu Kristo Imana yamwohereje mu isi, araza Imana imubaraho ibyaha byawe. Imaze kumubaraho ibyaha byawe yambara gukiranirwa kwawe, yambara ibyaha byawe, nawe akwambika gukiranuka kwiwe. Katukubwire ngo kwizera ibyo ngibyo ntabwo ugomba gucirwaho iteka, kubera ko icyari gikwiriye gutuma ucirwaho iteka nicyo Kristo Yesu yazize. Nicyo Kristo Yesu yahaniwe. Bibiliya avuga ko ubwe yikoreye ibyaha byacu mu mubiri we, abibambanwa ku giti kugira ngo dupfe ku cyaha duhere ko tubeho kugukiranuka. Nukuri nawe uyu mugoroba waba wari umeze nk'uyu mugore, waba waruvuze ati byarangiye. Kandi nibyo koko umuntu utarizera Yesu ahorana ubwoba, ahorana umutima umuciraho iteka, yasenze, yavuye mu masengesho, avuye muri korari, yakoze ibikorwa byose byiza, ariko akajya yumva umutima uramuciraho iteka. Reka tukubwire ngo kuri uyu mugoroba umenye neza ko icyazanye Yesu Kristo mu isi ni ukugira ngo umenye neza udashidikanya ko ibyaha byawe byose uko bingana Imana bibaze kuri Kristo Yesu, n'igihano cyabyo Yesu Kristo Yesu aragihabwa. Nuko kubyizera gutyo nawe uronka ubugingo buhoraho. Yego rwose. Imana ikomeze guhabwa icyubahiro. Imana ihimbazwe. Amena. Agakiza nyine no kubarwa ibyaha. Yego. Kandi Imana yarabitubariye binyujije mu rupfu rwa Kristo Yesu. Yego. Ibyo iyo umuntu ashaka kubyumva nabi arabyumva kumva ibyaha kuko abasanzwe ari umunyabyaha, ariko twe ubutumwa bwiza buvuga kubibabarirwa. Kandi kubibabarirwa ni Kristo Yesu waje mu isi kugira ngo nanone yigerekeho ibyacu byose. Ariko ntarekeraho anahanwe n'igihano twari dukwiye. Abakatolika bagira indirimbo ivuga ngo urwo twari dukwiye niwe rwahamye. Ubwo ari we rwahamye rero turi amahoro ku Mana. Twatanga umurongo. Yego twawutanga. Dutanga umurongo wa telefone muduhamagare mu minota mike dusigaranye tuganire n'abatwumva.
MTN ni 0782 44 21 25 ndayisubiramo 0782 44 21 25. Airtel ni 0783 83 5 0783 83 5. Muduhamagare dusangire ikiganiro. Abantu mwizeye Kristo Yesu mukabona ubugingo buhorodora imbere za Yesu, umuntu atatsindishirijwe imbere za Yesu, umuntu ntateka acirwaho. Sinzi niba hari uwaje tukamwakira. Yego. Allo Country FM. Allo Country FM. Bakomeze bagerageze yagarutse. Allo Allo Oui. Yego mwiriwe. Mwiriwe neza. Yego nange turabakurikiye cyane. Na Mose Nyamasheke Bishekeri. Yego Mose. Ikiganiro wagikurikiye twatangiranye? Yego twatangiranye. Ni iki wumvise cyakunejeje mu kiganiro? Ikintu cyanejeje ntago nari nsobanukiwe ku bijyanye no kuba narababariwe ibyaha bitewe n'uko yaje mu isi. Yumvishaga ko kuba nakihana, nk'urugero umuntu yagiye gusenga abanza kwihana, niko niyumvishaga ko ari nimba ngombye kwihana nyine ariho n'abanyemeye buri kimwe. Ariko menye neza ko Yesu yitangiye ibyaha byanjye ababarirwa ku bwiwe. Rero mwakoze cyane. Yego rwose. Amen. Ibyo bintu rero kubimenya ni byiza, kuko iyo ubimenya ukabyizera ntateka uba ugiciriweho ku Mana. Iyo umuntu ibyo byizeye ahabwa ubugingo buhoraho. Yego. Hanyuma agatangira urugendo rwo kuba abanye n'Imana amahoro, kuko aba yatsindishijwe n'ubuntu kubwo kwizera. Mwakoze cyane. Na Bibiliya nayisomaga ariko ntabwo nasobanukirwa cyane. Urakoze cyane mwene data Amos. Ntacyo, urajya ugumye udukurikire mu kiganiro. Yego murakoze. Sawa, nawe ugumye ugubwe neza. Amos tumushimiye Imana. Arishimye ngo yarazi ko umuntu abiheshwa no kwihana twakira umuntu. Yego. Allo Country FM. Allo turabumva. Mute bavandimwe. Tumeze neza cyane. Yego muravugana na Shukuru hano Mutimasi. Yego Shukuru. Tuba twabakurikiye cyane, murabizi ko ari njye muntu wa mbere wateretseho. Yego. Muradufasha cyane. Gusa buri uko mbateze amatwi ari isomo nkuramo. Ako kantu mwavuze ko kuba Yesu ataremeye ko batera uwo mubyeyi amabuye, nuko ngo iyo acyemera ko bamutera amabuye atari kuba ari umukiza. Yego rwose. Yego. Ako kantu kamfashije cyane. Ubwo mwarimo mukavuga kahise kantera gufata Bible. Allo ndumva connection z'umukuruzi. Allo Shukuru banza ari bugaruke pe. Allo ngo kamunejeje cyane kuba umuntu agera imbere za Yesu ntabagitewa mu nibyo. Ngira ngo aracyari no kutwumvana n'ubu yumve ko nyine kwizera Kristo bikiza umuntu kurimbuka. Bikiza umuntu kurimbuka. Ntubyumve gusa nkuko umuntu agiye kugera imbere za Yesu ntubugitewe amabuye uhita ubyishyiraho, ntago wamugera uruhande ngo bukirimbuka. Oya ntibishoboka. Allo Country FM. Allo. Oui. Yego. Mwiriwe neza. Yego, nitwa Patrick ni hano ku Kacyangugu. Yego Patrick, mwateze amatwi ikiganiro.
ikiganiro nagikurikiye nsanzwe nagikurikira. yego None muratwigisha tukanezerwa tukanishima, ariko se aho nashakaga gusobanuza niba koko nyine Kristo yaraje kuducungura nk'abanyabyaha, akaba yaranahanwe mu cyimbo cyacu koko nk'abanyabyaha, igihano twagombaga guhabwa akaba ari we wagihawe, abantu twara abakristo tujya mu nsengero, turi abaririmbyi, dukora n'ibindi bikorwa mu nsengero, tubireke sa n'uwivuga ku giti cyawe, dukomeze twizere Kristo. Mwatugira nama imeze gute? Urumva turiho turakumva neza sibyo? Yego. Ntago twe twaje kwigisha abantu kugira ngo tubakure mu nsengero barimo cyangwa mu madini barimo, nubwo twaje kubakura muri korali, kuko nta nubwo twaje kubakura muri korali, kuko ntago ari bwo butumwa bwiza. Yego. Ubutumwa bwiza nubwo nyine bubwira abantu ko Imana yiyunze nabo muri Kristo ikaba itakibabaraho ibyaha. Yego. Abakorinto ba 2:5-19 ngo muri Kristo nimo Imana yiyungiye n'abari mu isi ntiyabikibabaraho ibyaha. Iyo niyo nkuru nza dutangariza abantu kugira ngo bashire ubwoba, abatunga umutima ukuwemo urubanza imbere y'Imana. Icyakora reka tunongere tunakubwire ko ntabwo turi gukura nyine abantu mu madini basanzwe barimo, ariko nanone ntituvuga ko kuyabamara ibyo bihesha ijuru. Ntekereza ko impamvu abantu baba muri zo za korali no muri ayo masengesho no muri ibyo byose, abenshi baba batekereza ko ari byo Imana izashingiraho ikabahereza ijuru cyangwa ikabahemba ijuru. Nicyo nanjye nyine natekerezaga, mvuga ati wenda na hagati y'amaturo, ibya 10 dutanga mu nsengero, gufasha abakene n'ibindi. Yego. Nge numvaga ko wenda ari by'Imana izaheraho itujyana mu ijuru. Oya, icyo ni ikinyoma. Kujya mu ijuru ubikesha kwizera igikorwa Kristo Yesu yakoze ku musaraba. Yego. Nukumenya ngo Imana yafashe ibyaha byawe byose ibishyira kuri Kristo Yesu. Yego. We wari umunyabyaha, wari uwo kurimbuka kubwa kavukire yacu yo kwa Adamu. Imana ifata ibyaha byawe uko bingana ibishyira kuri Kristo Yesu. Kristo Yesu arahanwa. Igihano Kristo Yesu yahanwe ku musaraba cyavunje igihano wari kuzahabwa mu nyanja y'umuriro n'amazuku. Ubwo ari ibyaha nakoze, ari n'ibyo nzakoresha neza, ubundi ubwo byose bibarwa kuri Kristo Yesu. Reka nkubwire ngo muri kamere yawe cyangwa muri kamere ya muntu hakusanyirijemo intege nke, kandi izo ntege nke hari izo yibonaho none, hari izo azibonaho ejo, hari izo azibonaho ejo bundi. Twe ntituri kukubwira kujya gukora ibyaha, ahubwo twe turi kukubwira ko uri umunyabyaha ku bwa kavukire. Kandi ikindi muvandi, ku kibazo warubajije ati se ni ibya none, ibyejo n'ibyejo bundi n'ibyahashize. Yego. Ubundi Imana na Alpha na Omega. Urumva nk'ubu ibyo utarakora ntabyo urabona nyine, sibyo? Ntabyo ntabona, ariko bizaba kubera ko ndi umuntu nkiri no mwisi. Yego rwose. Noneho Imana yo rero ireba ibyiherereye, inamenya ibyiherezo mu itangira. Yego. Niyo mpamvu yagutangiye incungu. None se subona ko Kristo yatambwe kera no mu buryo bugaragara wowe utaranabaho. Yego. Noneho rero mu kureba ko Imana yo yarakubonaga wari uhari, ndetse ikanabona uburyo uzaba ufite ibyaha, igutangira incungu kugira ngo uzaze usanga incungu ihari. Yego. Urumva rero igicumuro, ndetse Imana iba ari ibyaha ku muntu, iba ari igicumuro cy'umuntu mwari wa Adamu cyatumye duhinduka abanyabyaha. Ntabwo Imana ijya ikora detaye. Yego. Rero Imana yakubabariye byose, ni ibyaha byawe byose. Yohana mubonye Kristo yaravuze ngo nguyu ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Ukuraho ibyaha by'abari mu isi rwose. Ni ibyaha byawe rero byose. Yabikuyeho. Yabyishyiraho n'igihano cyabyo aragihabwa. None se ubwo wari umunyabyaha, Kristo Yesu akaba yarabigukuyeho akanabihanirwa, wowe wumva none warabaye iki imbere y'Imana?
urumva nge nabaye umwere nyine. ubwo wabaye umwere iwabo babera ni hese Ni mu ijuru. nguko rero Nuko nta umuntu akizwa kintu umuntu akizwa Yewe ahubwo rero niba arantu mujya muteranira nyabone muzatubwire kugira ngo tujye tubakurikira ikiganiro cyanyu turagikunda cyane ubusanga kuwa kane saa mbiri urushinge ruriho kabisa. yego natwe turabakunda cyane cyangwa se basi muzasabe mujye mugishyiraho kabiri mu cyumweru basi niba nta muntu mujye muteranira wenda umuntu ku buryo yajya habasanga. ibyo nabyo urafata nimero zacu tuzajya tunarushaho no kuganira na nyuma yo kuva muri studio nabyo ntacyo bitwaye. Nta kibazo murakoze babyeyi Imana ijye ibongerera imigisha. komeza ugubwe neza mu mwami wacu. namwe yego rwose. tushimye Imana cyane. akatwakira uyu. Yego. Halo Country FM alo. Ibisanzwe ni Shukuru ugarutse. Yego Shukuru. Amarezo yari yanze. Amarezo yanjye yari yanze. Yego turakumva. Ariko none ndumva byakemutse. Yego. Ndimo numva mwene data mwemwe muvugana. Kubera ngiye kubakurikira kenshi rwose maze kumenya ko twabariwe ibyaha. Mena. Maze kumenya ko kuko ari n'umuririmbyi wiririmba ngo yasoko y'amaraso ngo niyebuyemo ngo nozwe ibyaha. Yego rwose. Hari byinshi rero dukuramo hano. Yego. Ndimo mbabwira mu kanya ati iriya jambo murimo muri cyigisho navuze ati ariko saba abavandimwe nanjye reka njye gusoma. Fata Bible mba ndi gusoma uko mwigisha. Sanga birahura. Yego. Ahubwo nyine hari abantu bagendera muri wa mujyo. Batabazi icyo bakora icyo Yesu yaje mu isi aje gukora. Nibo babandi wumva bagenda batamanya kwizera umwami wacu. Ugasanga naho ageze hose ahageze ari n'abantu mbona bajya nko gusenga ngo bakabanza bakihana. Shaka ibintu rwose nabyo ngiye simbyumva. Nyine urumva impamvu wowe utakiri kubyumva nuko wageze kuri Yesu kandi ugeze kuri Yesu ukizwa kurimbuka. Wamugezeho umenya ko wababariwe ibyaha muri we. Hari n'igihe mwegeze bavuga ngo ubundi ngo wemeye Kristo ko ari umwami umukiza w'ubugingo bwawe. Ngo nicyo gishoro cya mbere cy'ijuru. Ubaye umwemera n'ibyo byavuga ntiwabikora kuko yaje mu isi ari we wazira. Ese Shuku gatoya wenda nanjye nkubaze. Ego. Kuri ubu wumva uri umukiranutsi? Genda kiranuka. Ndi kukubaza kuri ubu wumva uri umukiranutsi? Yego. Ariko hari ukuntu wanunsubije ngo wowe ngo urakiranuka. Uri umukiranutsi ubishingiye kuki? Nuko uba wubahirije amategeko cyangwa uri umukiranutsi ubishingiye kuki? Impamvu ngiye mvuga ko ndi umukiranutsi. Yego. Nanjye mbere nari umuntu utaremeraga Yesu. Ariko nafashe Bible ndasoma cyane. Buriya iyo ufata Bible Bibiliya ugasoma ugenda ukuramo ukuri. Shuku gatoya. Yego. Kuri ubu se ntabwo ugikorera ijuru? Ijuru? Ijuru ubundi narikorewe Yesu akimara kubambwa ku musaraba azira ibyaha byanjye. Aho ngo urufunguzo rw'ijuru nahise ndubona. Yego. Kuko ikiba Imana itadukunze ibaye nta mugambi mwiza dufiteho ntibareretse umwana wa Yesu Kristo gaze mu isi kudupfira. Ese niba muvuga ko ijuru ntaryo mfite ababivuga Yesu Kristo yazanywe mu isi niki? Wowe urahamwe urumva rero ibyo bintu biba bisaba ngo nyine bari wowe ubyizera wowe turi kuvugana sibyo? Wowe ubwawe kuko urumva hari abakubwira ko atari nabyo, hari abakubwira ko nta juru ufite, nyamara mu gihe wowe wumva warizeye ukaba urifite. Noneho mu kanya hari umuvandimwe mwaganiraga aravuga ngo yarazi ko ngo ya maturo dutanga mu rusengero ngo
ngo kuba muri korali ngo aribyo bizaguhesha ijuru wapi. urumva ko ego ijuru ubundi twararihawe abantu ntibarasobanukirwa rwose. Abantu ntibarasobanukirwa ariko tuzatugumya tugenda dufashanya. Oya no gufashanya kandi umuririmbyi yaravuze ngo numara kumwemera mu mutima wawe ujye uhamya mu bandi ibyo agukoreye. Ubwo rero nawe urajya ubwira abantu ukuntu Imana yabahaye ijuru bakaba barifite ariko bakaba batabyizera. No muri Yohana 14 biranditse ku murongo wa 5 wa 6 Tom ngo abaza Yesu akabaza ati ngo Tom amubaza ngo ko tutahazi inzira twayibwirwa n'iki. Yesu akamusubiza ngo ni nzira n'ukuri n'ubugingo ntawe uzajya kwa data ntagize ute nta mujyanye. Rero abantu bajye basoma Bibiliya basi banasobanukirwe singiye kuri abantu mu madini barimo. Uzajya ubwo wowe wabisobanukiwe uzajya nyine ubasobanurira kubera ko umuntu ashobora no kuyisoma akanayimarana n'igihe kinini ibyo asoma atabyumva cyane. Hari n'abatayisoma kandi hari n'abatasoma Bible kandi bazibitse. Noneho rero babasaba kabisa mujye mugerageza mutume no ku bavandimwe bacu nabo baba bakurikiye baze bavuge ku masomo bakuyemo. Turagushimiye cyane rwose. Ubwo tuzaguheraho. Tuzaguheraho. Unamere byaba ari byiza. Kuko mfite ubuhamya nakuye muri ibi bintu mukora. Tuboneraho no gusaba abamwe mu bayobozi ba radiyo bagerageza iki kiganiro bagira amasaha menshi mujye muza nka 2 mu cyumweru kuko isaha imwe rwose isaha imwe mamutwite. Sawa rero iminota yagiye igihe n'ubundi tuteganirijwe cyane ashize nyine nk'uko uriho bivuga. Ubwo ntacyo ukomeza ugubwe neza mu mwami wacu. Ubwo kandi ubwo ndabizi udukurikira buri gihe ubwo naho kuwa kane utaha. Ubwo rero za namba zanjye ntuzibagirwe kuzikari. Tugiye gutanga nimero zacu twebwe. Nta kibazo murakoze mumbwire Karini Rwamiko ngo Imana imurinde muri iri joro. Sawa yakumvise. Tanga nimero za telefone ngendanwa. Tubwira abantu ko ikiganiro unagikurikirana kuri YouTube. Wandika muri telefone yawe nini ijambo rivuga ngo ijuru ntirikorerwa TV ukajya ukomeza ugakurikirana ibiganiro binyura kuri iyo channel. Kora subscribe kugira ngo buri kiganiro cyose gitambutse kijye kikugeraho kivuga ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana. Hanyuma kandi wakwandikira ni nimero ugiye kumvika gushyira ku rubuga rwa WhatsApp ya 0784 4257. Iyi yagushyira ku rubuga rwa WhatsApp rwitwa ijuru ntirikorerwa ugakomeza gukurikirana ubutumwa bwiza bunyuraho vuga ukuntu ijuru twariherewe ubuntu n'abatanga ubuhamya ukuntu bakijijwe binyuze mu gusishurirwa icyo Yesu yakoze. Hanyuma nimero yanjye Yozefu ni 079 18 25 900 079 18 25 900. Iyo niyo wampamagaraho mvuye hano muri studio. Inimero ya Patrice telefone ngendanwa ni 0783 167 163. Ndayisubiramo 0783 167 mwakoze mwese inshuti zacu abo twabanye mu kiganiro twabashimiye naho kuwa kane utaha Imana ibarinde. Bye bye turabakunda cyane.